Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Benezeri, karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana, Yohana 14 umurongo wa 26. Ariko umufasha ari we Mwuka Wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, abibutse ibyo nababwiye byose. Amen. Ariko umufasha ari we Mwuka Wera, uwo Data azatuma mu izina ryanjye, niwe uzabigisha byose, abibutse ibyo nababwiye byose. Amen. Data wa twese asingizwe, umufasha Umwuka Wera w'Imana. Reka muri aka kanya wisengere, nanjye nisengere, ubwire Umwuka Wera w'Imana ngo nyigisha, ngo niwe uzabigisha. Hari ibintu tutazi, Umwuka Wera ukwiye kutwigisha. Umwuka Wera umubwire, niba utazi gusenga, umubwire ngo Umwuka Wera nyigisha gusenga, gusenga ibikwiriye, gusenga iby'Imana ishaka, gusenga ibihwanye n'ubushake bw'Imana. Ubwire Umwuka Wera ngo nyigisha kuvuga neza, nyigisha kubabarira, nyigisha kubw'ubuntu. Ujye wibuka gushyiramo ubuntu. Ubwire Umwuka Wera ngo kubw'ubuntu nyigisha, ngo niwe uzabigisha kubw'ubuntu. Ubwira Umwuka Wera ngo nyigisha kubana n'abandi, nyigisha urukundo, gukunda abandi. Imana itwigisha kugira urukundo, nyigisha kugirira abandi neza, nyigisha ingeso nziza ndeka ingeso mbi. Haleluya. Ukabibwira Yesu, ukabibwira Imana, ukabibwira Umwuka Wera w'Imana, araza akadufasha, akatwigisha mu bugwaneza, mu buntu. Wibuke gushyiramo ngo mu buntu, kubw'ubuntu bwa Yesu. Umwuka Wera nyigisha, nyigisha kurera abana, nyigisha kubaka urugo. Ubwira Umwuka Wera akwigisha, twigisha, nyigisha, nyigisha. Ni urugero abamfiyata ntibazongere kumbenga hari mvuga ibitari byo, mvuga ibidahwanye. Umwifato, nyigisha umwifato uko nakwitwara muri iki gihugu, nyigisha uko nakwitwara muri iyi kampani, nyigisha uko nasoma ijambo ry'Imana nkaryumva nkarisobanukirwa, nyigisha ibihe byiza nahagararamo. Haleluya. Umwuka Wera w'Imana niwe uzatwigisha. Umva dukeneye kwiga, nyigisha muri aya mashuri niga, nyigisha, binyigishe, binsobanurire. Hari ibyo ntumva. Umwuka Wera iyo tumwemereye araza akadufasha muri buri domene yose y'ubuzima bwacu. Wowe niwe uzahashaka akakwigisha. Turacyari kuzirikana ko Umwuka Wera yaje igihe cya Pentekote. Haleluya, haleluya. Ari muri twe, umufasha yaraje, ngo ariko umufasha ari we Mwuka Wera, uwo Data azatuma. Ntago azamuta, ahubwo ni igihe twamuhawe, noneho ubu ngubu ari kumwe natwe. Ubu turamubwira Mwuka Wera iki, Mwuka Wera umufasha, dufashe hano. Haleluya. Ejo twaseze ngo Mwuka Wera umufasha adufashe, adufashe. Twumva ngo ahangaha nkeneye kumfasha, muri urugero nkeneye kumfasha, muri ahangaha muri domene nkeneye kumfasha. Haleluya. Umwami ahimbazwe. Ngabibutse ibyo nababwiye byose. Aha rero abantu bafite indwara yo kwibagirwa, bwira Umwuka Wera ngo jya unyibutsa, bwira Umwuka Wera ngo ubwonko bwanjye bwe kwibagirwa. Haleluya. Bwira Umwuka Wera w'Imana, abantu bibagirwa dore ahangaha abibutse. Umwuka Wera niwe wongera gukangura muri twe, akatwibutsa ijambo ry'Imana iryo twasomye. Bwira Umwuka Wera ngo ibyanditswe nsoma sinkabyibagirwe, ibyo uvugana nanjye sinkabyibagirwe. Bwira Umwuka Wera ngo ujye unyibutsa, ujye unyibutsa gahunda, ujye unyibutsa porogaramu. Iyo twamwemereye araza. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe. Yesu ndagushimiye, Yesu yubahwe, Yesu yubahwe, Yesu yubahwe. We waduhaye Umwuka Wera, Umwuka Wera utwigisha, Umwuka Wera utwibutsa, Umwuka Wera udufasha. Umumaro w'Umwuka Wera w'Imana, aratwigisha, aradufasha, aratwibutsa, aba muri twe, abana natwe, aratuyobora. Umwuka Wera afite umumaro munini cyane, munini cyane mu buzima bw'umukristo, mu buzima bw'umuntu wese wizera Yesu. Haleluya. Reka dusenge Imana. Ndagushimiye Mwuka Wera w'Imana, ndagushimiye Yesu we wamuduhaye, ndagushimiye ko isezerano ryasohoye. Haleluya, haleluya. Ndagushimiye Mwuka Wera w'Imana, wowe
haleluya, haleluya. Wowe ujye udufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Abakumenye ntibamwara, abakumenye ntibayobagurika, abagufite ntibarindagira, ahubwo uhora ubayobora. Ntabwo iyo bageze mu nzira bayoberwa iyo bajya, hoya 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 hoya, ahubwo iyo tugufite ubana natwe, ukadufasha, ukagendana natwe, ukorana natwe, imirimo yawe tukayibona, tukayirebesha amaso yacu mu isi bifatika, ugasohoza umugambi w'Imana. Haleluya, turagushimira Mwuka Wera ko wemeye kudufasha, turagushimira Mwuka Wera. Haleluya, ko watwemeye, turagushimira Mwuka Wera, ukemera kuza gutura muri twe mu mibiri yacu, nk'imibiri yacu ni insengero, naho utura Mwuka Wera w'Imana. Haleluya, haleluya, ndagushimira, ndagushimira, ndagushimira ngo data azatuma. Shima Mwuka Wera w'Imana, shimwa ko wemeye gutumika uyu munsi tukaba tugufite, uyu munsi ukaba udufasha, ubana natwe. Ndasenze ngo uyu munsi utwigishe kubw'ubuntu bw'igorogota n'amaraso ya Yesu Kristo. Mwuka Wera w'Imana, utwigishe ibituyobeye, utwigishe, hari ibintu byinshi dukeneye kumenya, hari ubumenyi tudafite, utwigishe ijambo ry'Imana, utwigishe, udusobanurire ubwiru bw'ijuru, utwigishe, udusobanurire ibihe, utwigishe, udusobanurire ibyo tutumva mu isi y'umwuka, utwigishe, udusobanurire aho tugomba guhagarara umwifata ukwiriye, ibyo data ashima, utwibutse, udusobanurire iby'ijuru, utwigishe, udusobanurire. Haleluya, udufashe, utwigishe muri domene z'ubuzima bwacu. Hari ibyo dukeneye kwiga, ibyo dukeneye kujijukamo, hari ibyo dukeneyemo ubumenyi, ibyo dukeneyemo kapasite. Haleluya, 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 mu izina rya Yesu Kristo. Utwibutse, turasenza abantu bafite indwara yo kwibagirwa, abantu bibagirwaga. Mwuka Wera akora ku bwonko, Mwuka Wera uvura indwara yo kwibagirwa yari mu mitwe y'abantu. Ongera uvure Mwami, ongera usubizemo mu izina rya Yesu impamvu yatubaga abantu bibagirwa. Ukuremo stress, ukuremo iminaniro, ukuremo imicoko y'isi. Yesu, ukuremo agahinda gatuma umuntu yibagirwa. Mwami, uvure iki kintu, iki cyuka cyo kwibagirwa, iki cyambaro cyo kwibagirwa, izi ntege nke zo kwibagirwa. Haleluya, ubivure, turabigusabye. Utwibutse twe kwibagirwa icyatumye Abisirayeli bakomeza urugendo bakagera aya mahoro, ngo bagendaga bibuka ibyo wababwiye, bagendaga bibuka ibyo Imana yababwiye, ngo bakabibwira abana babo, bakabihererekanya generation en generation. Haleluya, niyo mpamvu uyu munsi dufite iki gitabo cya Bibiliya, dufite amateka, nuko bagiye babibwirana bakagenda babihererekanya. Natwe twibutse, uturinde kwibagirwa aho wadukuye, uturinde kwibagirwa imirimo Yesu yakoze, uturinde kwibagirwa imbaraga z'Imana, uturinde kwibagirwa ijambo ryawe, uturinde kwibagirwa mu bihe nk'ibi, uturinde akarindagiza k'isi kakibagiza abantu. Izina rya Yesu Kristo, ububasha bwawe Yesu. Urakoze Mwuka Wera w'Imana, turagukunda Mwuka Wera uva kuri data. Uri mwiza, ugumye udufashe, tumanitse amaboko yacu yafate. Haleluya, dukorane nawe, dukoreshe ko uri umufasha. Haleluya, utwibutse ko Yesu ari hafi kugaruka, utwibutse kubw'ubuntu ntiturangare, utwibutse ntitujye mu gahugi, utwibutse iherezo rya ryose riri bugufi. Haleluya, urakoze Mwami, utwibutse muri domene zose, utwibutse icyo ijambo ryawe rishaka mu gihe nk'iki, muri iyi minsi, muri iki kinyejana turiho. Haleluya, urakoze Mana, turagushimiye ko duhaye Umwuka Wera w'Imana, turagushimiye Umwuka Wera w'Imana, umurimo ukomeye ukora muri twe Mwami. Haleluya, urakoze Yesu, shimwa Yesu none n'iteka ryose. Amen. Imana ishimwe. Umunsi mwiza. Ariko niba utarakora subscribe akaba ari ubwa mbere ugeze kuri iyi channel, wibuke gukora subscribe, usangize n'abandi, musangize namwe abandi, gira abantu byukije basenge, bazindure, bibutse. Haleluya, umunsi mwiza. Shalom.